umva njyewe nagiye inyuma y'inzu ngiye kumena amazi, urumva nari ndimo gufura, ndagenda njya kumena amazi nyine inyuma kuri rigori. Mani nyihinguka gutya nyihingura amaso giteruye n'ibase mu ntoki, mwana we nakubitanye n'ikintu bita igitsina cy'umugabo bita Ildefonse. Mani yari arimo kunyara nyine ari kwihagarika, mbega umuhambirwa ufite ikintu bita imboro we, iriya niyo bita imboro y'ingusho, umva ni nini mana yanjye, irasiramuye ifite noneho umutwe gutya hejuru. Mani narayirebye, noneho we ntabwo yari yambonye, njye nabaye nkimubona gusa kubera gutungurwa n'ubunini bw'iyo mboro n'uburyo nabonaga ari nziza. Ibase nari mfite yahise ncika ikubita hasi, ikikubita hasi Ildefonse aba arikanze, niko guhita yegura umutwe aba arambonye, akimbura barije vuba vuba. Umva yabanza aranayibitse atarangije kunyara kuko yahise ayitsimba mu ipantaro, noneho yari yambaye ipantaro nyine ifite ibara ryenda gusa nk'irya kaki. Akimara kwinjizamo mpita mbona utuntu tw'utujojo kwa kundi tubona nyine ku ipantaro hari gutoha. Mwana we mpita nanjye nsubira inyuma nirukanka, Ildefonse ubwo nawe yahise yikanga, ubwo njye nahise nigira inyuma kugira ngo abanze arangize ibyo arimo, nibase nahise nyita aho ngaho nigira inyuma. Mwana we ndatungurwa ndavuga uti cyane iki kimbonye, ntukabona ikintu nka kiriya umaze igihe kingana nk'iki ngiki udakora imibonano. Mwana we ninkubwira ngo kuva napfusha umugabo nari ntarongera gushyukwa, niko kuri, kuko cyambaye nari ntarakira ukuntu nasigaye ndi njyenyine, mbese numvaga nta n'undi muntu ku isi nakongera kwiyumvamo nyuma y'uko umugabo wanjye apfuye. Umva umwe nanateretswe n'abagabo benshi b'abakire ku kazi tugiye dukorana, ba manager n'abandi bose, ndavuga uti reka reka aba bose nta wandyohereza kurusha umugabo wanjye, ntawe nakunda kurusha umugabo wanjye nyine bituma nifata. Ariko natunguwe no kureba umuyede wari urimo kunyubakira, mana yanjye ngashyukwa we, ibaze n'ukuri kw'Imana. Ariko buriya nawe nuko nakubitanye n'igitsina, bisaba mu buzima busanzwe ntayibonye ihagaze ubanza bitari bupfe kubaho. Ubwo nasubiye inyuma, Ildefonse numva yongeye gukuramo, arongera aranyaye, ubwo urumva yarayibitse nyine atarangije, arongera aranyara, arangije arambaye aje ambwira, mawuja ni ukuri umbabarire unyihanganire, kuri toilette yari irimo umuntu kandi nendaga kwinyara. We yahise agira ubwoba bw'uko ngiye kumubwira nabi kubera ko nsanze ari kunyara ahantu hatemewe, ntazi yuko ahubwo yangije umuntu. Ubwo neza mbwira uti warangije, ambwira uti narangije, mitangaruka nje gutora ibase turahuye, ndamubwira ahubwo njye umbabarire ni ukuri nkubonye bitunguranye, nkubonye mwana we nabipanze nyine unyihanganire, urumva. Ubwo ibyo byarangiye arambwira uti oya nta kibazo, ndi gusa ahubwo ngewe nagira ngo usabe imbabazi kumfashe ndi kunyara ahantu hatemewe, ariko nimubwira ngo ibyo byose twavuganaga ntabwo ubwenge bwari buri aho. Ubwo basi yikubise hasi n'ubundi amazi ahita ameneka. Icyo nakoze narunamye ntora ibase, majije gutora ibase nisubirirayo, ndagenda ubwo Ildefonse atasubira kubaka nyine, ndagenda njya mu nzu. Mwana we ngeze mu nzu numva ibintu byose biradogereye, ndavuga se bayiki ni uko mbonye ubwambure bw'umuntu nyine. Imana hari ukuntu ubona ikintu ukumva nturi hamwe, ukumva mu mutwe birajagaraye, ukumva ufite akavuyo kenshi, ukumva ntuzi uko umeze. Ninjiye mu nzu numva nibyo nari ndimo gufura, numva nabyo rwose wapi, numva mu mutwe ibintu birivanze, ese bayiki ko numva ngize akavuyo kenshi, nkwicara nkahita mpaguruka. Mwana we nabuze amahoro, mbura amahoro. Ariko ubwo hashize nk'iminota nk'ibiri, ariko mu gitsina harimo imisonga, numva gitangiye kuzamo uburyarya, atagitangiye kurya, mari numva hatangiye kuzamo imisonga. Urabizi iyo umugore nyine yashyutswe ukuntu hari ukuntu wumva hari akantu kari gutereramo indani, mana yanjye mbega akantu kabuza amahoro we, kari akantu kabuza amahoro. Mani bari bagutera umushyuwe, urumva mani karatera kakaguma gatera, ukajya wumva ni umusonga, ukajya wumva ni umusonga uri gutera mu bintu ukibaza karavamo bigenze bite. Mani noneho umushyuwe ukora kwica ku buryo kugira ngo gashire, aba ari amahirwe. Njyewe ninjiye mu nzu gufura birananira neza, ndora bamfata umwenda rumva biranze, ndavuga uti ndabigira ndi, nahise mfata imyenda njya kubika muri dushe yo mu nzu, ndavuga uti nzaba mfura. Ariko nahise mvuga uti ibi bintu ntabwo birakunda, uyu muhungu namubona n'ibyibuze niyo yayikoza muri mwe. Nahise numva muri njye mbikumbuye, kandi kuko ari we nari nabonye
numvaga umushyukwe mfite nta n'undi muntu mufitiye, numvaga ari Defonse wenyine. Mva none nkibaza se naryamana n'umufundi gutera, niba ari umufundi niba ari umuyede kuba nzi ko ari umwubatsi, ndavuga naryamana nawe nte koko. Ubwo byagumye kunshanga, hashize akanya ndavuga uti ariko bari kuza kunywa amazi mu nzu. Urumva uwashakaga amazi yarazaga akinjira agasuka amazi akagenda. Nahise mvuga uti uyu muhungu kugira ngo mugushe nta bundi buryo pe, nta bundi buryo. Nahise mpindura imyenda, nahise nambara agakanzu. Urumva agakanzu ngira k'umukara mani gataratse, iyo nunamye n'igitsina urakibona hafi, mva urakibona neza. Naravuze uti reka mpindure, ariko kuko narakunye cyane, narakunye cyane. Ndavuga uti ariko hari ukugenda imyeyo ikagenda inanaba abantu bakayibona, reka nambaremo agasuve, nambaramo agasuve k'umukara. Urumva ndangije ndavuga uti kangoma muri salo nanjye ntege Ildefonse. Noneho wumve ngo nagiye kumva muri Ildefonse ari kuvugira kuri telefone mu idirishya, mpita neguka mpita murunguruka mu idirishya, mbona ari hakurya ari kuvugira kuri telefone, ariko ari kuza agana ku muryango. Umva mfuka y'imbwa impanuka ihiye, wabuze ko yahise aza mu nzu aje kunywa amazi. Ariko hashize akanya nyine ari kuri telefone, sinzi umuntu bavuganaga, numva barimo baranavugana nabi. Ibyo birangiye yahise aza ku muryango arakomanga. Noneho ariko ubwo njye nkibibona kari kuza ku muryango, nahise mfata itorosho nsuka n'amazi. Mva nabikoze vuba vuba, nahise njya mu cyumba vuba vuba, nyine muri dushe hamwe nashyize amabasi, ndafata ibase nkubitamo itorosho nza nirukanka kugira ngo Ildefonse ninjira asange ndimo gukoropa. Nanjye narabizanye mbishyira aho ngaho, ndetse kubijyamo ataraza kuko nta gahunda yo gukoropa nari mfite. Mani kamubwire umushyuko uraryana. Noneho njyewe niba sinzi ibintu byambayeho, nibura mu wuwe yari afite imiti, njyewe nabaye nkibona igitsina cye gusa. Mani cyari gihagaze, niba uko wenda yari yashatse kunyara ahari wenda igihe kinini, niba wenda simbizi, nasanze gihagaze. Mani kimeze gutya, ndavuga uti ibintu biracyabaho. Naherukaga umugabo wanjye mbere yuko yitaba Imana, ibintu biracyabaho. Nzi ko ntakongera gushyuka mu buzima, ariko nkibona iriya mboro ya Defonse nahise numva ibintu muri njye bitandukanye. Numva ibintu biratandukanye, numva umubiri wanjye hari ibyo ukeneye kandi ubikeneranye inzara byatari. Nanjye naramuraririye ku muryango. Hashize akanya nibwo nagiye kubona mbona ateye intambwe aza ku muryango, nubwo ntari ndishuwa ko aje kunywa amazi. Uwo mwanya nkibona aje ku muryango, nahise njya hirya hafi ya cya gicupa cy'amazi, bitafata itorosho, nyikamura, mpita ntangira gukoropa. Ndunama narose nanakoresha rakirete, ndunama ndakoropa ngiye kumva numva umuntu arakomanze. Ndavuga uti cyangwa byakunda ni Ildefonse tu, ndavuga uti karibu abarinjiye. Ndasanga ni Ildefonse akinjira, ubwo nahise neguka ndamubwira uje kunywa amazi, ati yego naje kunywa amazi. Ubwo umuhungu akimbona mukunsubiza ngo yaraje kunywa amazi, yavuze ari guta inkonda. Mani ikibero cyose cyari kiri hanze. Umuhungu yavuze ari guta inkonda, arambwira uti narenje kunywa amazi mabuja. Ndamubwira uti nta kibazo, ngaya igikombe ngikiriye. Ndonamye ndikoropera nigira nkaho ntanamwitayeho. Umuhungu yaraje afata amazi aranywa, niba kwihangana byaramunaniye yambwiye uti ariko mabuja wambaye neza, wambaye neza, iyo wifata ukambara gutyo koko hano hari ibitsina gabo urumva utari kutwangiza. Ubwo mu mutima nahise mvuga uti aha bitangiye gukora. Ubwo ngira nakomeje ndakoropa, ndamubwira Ildefonse ntukajya ukabya. Arambwira uti babawe mabuja uti ni ukuri kw'Imana ndumva natera intebe hano nkicara nkakureba, nkaguma nkakureba uti kuko uburyo usa, uburyo amatako yawe ameze ntabwo bibaho. Wavuze ko umwanya naregutse ndi guseka, ndimo guseka Ildefonse, naregutse nyihindukira. Mani nagize ngo mu ikabutura bashyizemo nk'ihombo cyangwa itiyo, ndibona mbona mu ikabutura ikintu cyahagaze gutya kirekire. Mbona nahindukiye nkibona, nanone ubwenge buburakeye, mpita nikanga byatarenga amaso. Ildefonse icyo ni cya kintu cyawe kingana utyo? Ubwo noneho ko yari yahagaze kuruta uko yari ihagaze yagiye kunyara. Ubwo yahise yubika umutwe, yari atarabibona, akirebye ute gukomana yanjye mabuja. Mvaga ngende kajye gukora, nabona ibintu munese mugatoho ariko ntabirenze. Babarira umara amatsiko. Namubajije ufite igitsina kingana gutyo? Arambwira ati sha umva
mu muryango wacu Imana yaratwihereye twese ni ukubingana, ariko ubwo yahise ayifata gutya nk'uko ayifatira mu ipantaro atangira kugenda ayishyira mu rukenyerero nyine kugira ngo ye guhagarara kuko yari ikabije. ubwo nahise nza mwegera, mwana uri umushyo umva ari cyo kwica ukabura kontorore no kwikontorora. Ibaze nyine abantu nabahamagaye baze mbakoreshe, ariko ibaze kugira ngo ntangire nza mukarangira muroresha. Natangiye kuza nigira imbere, ntangira ndamwite defo, nimba hari ikintu ngiriye amatsiko mbabarira unyereke iki gitsina cyawe, ndakwinginze basi ku mafaranga mwaje gukorera cyenda renzaho akantu, ariko kuva nabaho ni ubwa mbere mbonye ndembo ireshya gutya, mbabarira unyereke. Ildefonse yarasetse arambwira uti ariko mpahuje urakabya musi nini, yarambwira uti muri atangira kumbwira uti muri filime nyine ngo zino z'abantu bashyira basambana ngo harimo abantu bafite ibiboro binini, uti rero iyi ngiyi ntabwo ari imboro. Narambwira uti wayinyemerera ubu niyo utafungura ipantaro yose ufungure lisani isohore nyirebe gusa byonyine. Mungu yambwiye uti mpahuje n'ubundi ntabirenze, twese turi bakuru kanyikwereke nawe, ariko niba yarabizi ko nayinyereka ahari birangusha. Mungu yagize ati afungura igipesu, amaze gufungura igipesu afungura lisani, amaze kumanura lisani akurura gutya nyine anyuzamo akaboko asunika box kugira ngo abone uko ayikuramo. Amaze gusunika box umuhungu yahise yinjizamo akandi kaboko afata ndembo ye atangira kuyisohoramo. Kubera none uburyo yari yahagaze gusohokamo wumve ngo byari byagoranye, mani yarasunitse cyane asunika box kera kabaye ruturumburamo. Yego ko wagitsina we, mbega igitsina we giteye apeti, so nabikubwira gute? Umva najye kwa mbona gikuyemo cyarezeho imitsi kirabura nyine, manu we narayirebye ndavuga uti ntabwo ibintu bibaho. Ildefonse yaje arambwira uti shamabuja ndebera n'ukuri ibintu wankoreye, uti nawe ndebera ibintu wankoreye koko urabona ibi ari ibintu undakora nti ako kanya ntumbaza aho byavuye, ntumbaza aho imbaraga zavuye, akaboko ubwako karijyanye kaba gacakiye cya gitsina cye gutya, nta n'ubwo wanagifunganye mu ntoki, naragifashe numva ni kinini cyane, ariko nanone bari barambwika ibiboro binini cyane nyine biryana, ariko nyine bibabaza ngo iyo bari kurongora babaza mu nda mu gitsina, ariko man kuyireba byonyine ayayayaya mbega imboro yari iteye apeti. Ubwo muri ako kanya nahise nyifata ntangiye ndagenda ndatutubikana, ibintu birandenga nza n'icyokere ndatutubikana nyine gutya mu maso. Ubwo muze Ildefonse niwe nagiye kumara umurambajije ese mpahuje kuba tutubikanye ingumane yanjye, nirebye nano ku mubiri wose nsanga natutubikanye kubera ikintu bita umushyukwe no kutakira igitsina nari mbonye, ndavuga uti ibintu bibaho. Narakirebye ndagifata mu ntoki, yashize akanya Ildefonse barambwira uti mpahuje ndakwinginze mbabarira ndekura, noneho ukozeho numva nenda gupfa, reka nyibike ndebe ko najya mu kazi. Ese mbwira uti sha nta kibazo reka nkore kujya mu kazi, ariko ufite igitsina cyiza byahatari. Umuhungu yarazinze arayibika, amaze kuyibika ateye intambwe ya mbere, ariko numva nanjye sinzi, numva namuhagarika ariko nkumva sinimwisabira, biragaragara biti ngiye ko nari nambaye utwenda tumukurura kugira ngo anyisabire, ubu ngenda mwisabira mu buhe buryo? Numva nyine birananiye pe, neza byarananiye kubivuga, ndayirekura shara yibika. Ubwo ateye intambwe ya mbere mbona agenda yizotora atava ahari, yakumva barambwira ati ese ubundi mpahuje kumwe twese turi bakuru waretse tukirira akantu n'ubundi iby'isi kari yari urumva nuko yambwiye iki. Urabizi by'abagore n'abakobwa dukunda kwihagararaho tugashaka n'abantu batwinginga, uzi ko namuhaganiye, ibaze urwego nari ndiho rw'umushyukwe, ibaze kugira ngo mbone imbaraga zimuhakanira. Naramubwiye shahide fowe gumana ibyo numva bishoboka, arambwira ati mpahuje kuki bidashoboka, kuki bidashoboka? Ubu uri umugore mwiza, nanjye mfite igitsina cyiza kandi nakurongora neza, waretse tukibeta tukakarya se, cyangwa se niba bano bantu bari turi gukorana bakujena ukareka mama aragutaha nkaza kuza kureba nimugoroba tukagira uko twigenza, ahari wenda ko nimba nagize n'icyo mbona ndaza nanjye kuguha ako kantu nawe se ukura mpaye amafaranga. Naravuze uti rero hari uguma kwihagararaho akabivamo. Neza mubwira uti edefo mani twanabikora ariko ntabirenze, twese turi bakuru byo twanabikora.
yahise ambwira ati twabikora ahubwo ryari nze kuza nimugoroba. Nari mfite umushyukwe ku buryo ntari butegereze nimugoroba, ariko ntabwo ari umushyukwe ukabije, ahubwo nari nkumbuye kumva igitsina cy'umugabo kiri kwinjira mu gitsina cyanjye. Nari mbikumbuye cyane. Ikintu cyabaye muri ako kanya, naramubwiye uti oya reka tubikore. Nahise ngenda ahita akubitaho umuryango uhitamo urufunguzo. Ildefonse yaje ambwira ati bari abantu nta kibazo buriya ni ntabwo uti nta kibazo, uretse ko nta mugabo ngira barandega kuri nde. Umugabo wanjye ko yitahiye nawe abonye umushyukwe mfite uburyo yankundaga ko yavuga uti vayo ntabare. Muri ako kanya Ildefonse twahise twicara mu ntebe, tugenda twicara mu ntebe, noneho tubanza kuganiraho gakeya, ariko ubwo mu kuganira naho urabyumva twari turimo turakarisanya. Ikiganza cye gutya kiri kunkora ku kibero, nyine ubwo nari nicaye mu ntebe, noneho yewe si ikanzu ngufi nari nambaye, mbega nari nicaje ikibuno cyonyine. Ubu Ildefonse atangiye gukora ku kibero, agikora ku mubiri yumva uroroshye. Ati mabuja ukaraba amata, ukaraba amavuta, ukaraba iki, iyi sabune imeze ite? Ahubwo ati nabirenze ni sante. Hano uti hoya ufite umubiri mwiza, urumva ukuntu woroshye. Ubwo umuhungu akomeza kunkorakora, nanjye ikibero ndakirareka kuko umva ngitereka aho ngaho. Hashize akanya umuhungu atangira kunkora ku mabere, nta n'isoni, ibintu by'isoni ngo kuko ari umukozi wanjye se. Umuhungu yagize atya ahita atangira kunkora ku mabere. Ubwo niko yambaye kandi ibyenda byo kubakisha bisa nabi, ariko ibyo sinari mbyitayeho. Tangira kunkora ku tumoko, bana we numva ya misonano yo mu gitsina itangiye gutera cyane kurushaho. Umva umuhungu yarakomeje antera karesi z'amabere, arangije arambwira uti ahubwo mabuja nanjye uyikoraho numvaga ari byiza uri kuyikozaho intoki zawe n'uwo mubiri wawe mwiza, uba urimo kuyikoraho. Umuhungu yagize atya ifunguro risa n'abasosoroyemo cya kintu. Ndangije uwo mwanya nanjye mba ndagicakiye, ndangije ariko ndamubwira uti ariko Ildefonse ufite igitsina kinini cyane, sinzi niba kitari bumbabazi. Arambwira ati mabuja niba hari ikintu cya mbere nzi ni ukurongoza imboro yanjye, ntabwo nakubabaza. Mani twarakarisanyije, nanjye mfata arambwira uti wowe karisa bene hano hejuru ku mutwe. Mva ngifatira nsiga uducanwe duke mu ntoki, nsiga ku mutwe kugira ngo nyine ntagira cyane uruhu nkarubabaza. Umuhungu namukarishije, igitsina kiragenda kirakomera, noneho kiba nk'icyuma, kirakomera, imitsi irabyimba. Umva ubwo nawe ubwo imoko yageze aho, hashize akanya bagize gutya amanuye agakanzu ho gatakuramo amabere n'imbere yose avamo. Umuhungu ikintu yahise akora, yahise ambwira ati mabuja ryama mu ntebe nze nkwereke. Noneho ngiye kujya mukosore, nahise ngute twakigiye mu cyumba se ahubwo ibyo ngibyo twahise duhaguruka, n'ububere bunanaba n'igitsina hanze diri no mu cyumba. Tugeze mu cyumba namujyanye mu buriri bwanjye, sinari mbyitayeho, njye numvaga ndi butuze, ariko ndi kumva byibuze hari ikintu kiri kunjomba mu bintu. Ubwo twageze mu cyumba, umuhungu arangije aba anje hejuru, ariko ubwo nari nyambaye ikariso, nyambaye na ya kanzu, uretse ko amabere gusa iyo yavuye mu ikanzu. Umuhungu abanje hejuru, umva natwe niba ari uko twaguye, amwe kari ku ruhande kari mu kwaha, kandi kari mu kwaha k'iburyo. Araza ajya hejuru, ubwo mukunze hejuru rwa runtu rwe rutangira kunkora ku bintu, ariko nyine inyuma ku myenda. Anje hejuru kwa kubere bwari bwaguye bwatoromye, aba arabugaruye kugira ngo nyine abone ukuntu abwonka. Aba arabugaruye, arangije atangira kubwonka, atangira kuburigata. Ahubwo numva ariko ibintu bye bifite ukuntu byihariye, ariko noneho niba ari uko ntari nanabiherutse, mbega ibintu byaryoshye, mbega ibintu byari biryoshye we. Umva wumve ngo uri aho kanya yamaze kunyonga amabere, njyewe ubwanjye numva ndashize, ndavuga uti uyu muhungu arakeka ibintu nategereza kugeza ryari. Ubwo nahise nsa nk'umusunitse, nawe utikiraho nkoremo ikanzu, Imana imusunitse nsanga nawe ku bintu bye hatangiye kuvamo twa tuntu tumeze nk'utuzi kubera gushyukwa cyane. Muri ako kanya njye nahise nizamurira ikanzu nyikuramo. Umuhungu akibona amabuno uti gusa mabuja, nta nubwo njyewe ndi kumva yuko turi kumwe hano mu buriri, ndi gukeka ko mu minota mikeya ndi busange ndimo kurota. Nambwo ati hoya
ugiye kukirongora ntabwo uri kurota. Umva, ubwo muri ako kanya umuhungu nahise mfata igitsina cye ndamubwira ati reka nanjye nkwereke akantu ngukorera, wavuze ko nacyonse. Narasamye ngeze aho numva imisaya igiye guturika. Naramubwira ati nyine baretse nkwereke akantu ngukorera. Ubwo njye ndicaye, we ameze ate apfukamye ku buriri. Naregutse mpita nyifata nyishyira mu kanwa. Sinyishyize mu kanwa nkumva boro ntabwo igenda. Ndasama egumane yanjye nsanga ntabwo yajyamo, cyokoze umutwe we wagiye mu kanwa, ariko nyine ni umutwe wonyine kubera uburyo ingana. Narasamye numva imisaya wapi mpita nkuramo, ahubwo nkoresha intoki nyine kwa kundi uyimasa nyine yikarisa. Ubwo hashize akanya gatoya umuhungu yahise ambwira ati uretse mabuja amaze gukuriramo ikariso. Abagize atya ayikuyemo, amaze kuyikuramo ikariso nagahariye manigwa nk'igitsina cyari cyatose. Cyari cyatose. Umwana w'umuhungu muri ako kanya akimara kunkuramo ikariso yahise acomekamo intoki izi ebyiri. Amaze gukubitamo intoki arambwira ati mabuja uzi ukuntu kimeze? Uti ndumva ari mu mbabura. Cyari cyatse koko. Arambwira uti harashyushye. Yakubisemo izo ntoki ebyiri, amaze kuzikubitamo aratangira azizungurezamo. Noneho niba ari ukubera ururenda rwinshi n'ukuntu cyari cyatose, yabaye agitangira kuzungurizamo. Numva nyine bitangiye kuvuga ukuntu bita numva ukuntu gitangiye gusakuza atarayishyiramo. Numva noneho nayishyiramo birasa kuba kiraririmba biteye ubwoba. Bitamufataho kuri defo, nshaka ducane radiyo pe. Mwandikira uzi ko yakubita izunguzagamo intoki gutya nkumva egumane yanjye biri kuvuga kubera ukuntu cyari cyatose kirimo amavuta. Noneho ntari amajwi nimba bava hehe. Nahise mbwira ati ducane radiyo, kubwo amahirwe radiyo yari iri hafi yanjye. Nambwira ariko ndabona atari kure, ngumishamo intoki. Narihengetse gutya ncomeka purize ncanye radiyo, undi radiyo biracuranze. Radiyo igicuranga ndavuga uti noneho ukivuza uko bishaka. Mani igikubisemo intoki kiraririmba. Umuhungu yaje ambwira ati mabuja ndapfuye noneho nanjye pe reka tubikore. Ariko ubwo mani hakaba hari uburidanse nigeze kubika kera mana yanjye maze umugabo wanjye atarapfa. Naragenda dusaka nyine urumva twagiye kubikora. Ndamubwira ati ariko ntabwo twakoreraho. Arambwira ati nta kibazo ko mbonye isa unoroshye wakambara puridanse utayambara ndabona cyoroshye. Nawe ufite reka tuyambare, reka nyigubu yambare. Naragenda ayishaka, kera kabaye ndayibona mva yarajeho n'akavumbi n'imirayi, ariko turayihanagura twari tubiri. Simfunguye agashashi ka mbere, umuhungu akambaye ishashi iracika. Mwana kugira ngo yinjiremo nagura umuhungu nyine ntabwo sinzi niba yarigeze anambaraho puridanse na rimwe. Njyewe ninjye wayifunguriye gutya ndayimwambika. Mwana umutwe ukijyamo gutya ariko utarajyamo wose hasigaye akantu gatoya. Narakuruye ngira ngo urundi ruhande rujyemo, biracitse. Avuga se ko mbona itari bukwirwemo. Arambwira ati rero sindanayambara na rimwe. Mbanzanye iya kabiri ndayipfunduye ndayimwambitse ijyamo. Iyo nyine iragerageza ijyamo, mwana iri kumukanda yamukanze yamunize, iri kumuniga nyine imitsi yose. Arambwira ati mabuja ndapfuye, kuramo kugira ngo tubikore gutya twabireka, ndumva arenda gupfa. Mbese yanze kumubwira dukuramo. Hari arambwira ati ariko mabuja nawe irebe. Nangira gutya kuko ndayireba nsanga kiratose biteye ubwoba ko twakoreraho. Urabona wabiki? Navuze ati reka tubikore. Naragaramye, umuhungu anza hejuru. Mwana wumve ngo twakoze positeri imwe yonyine, ariko mbega imboro iryoshye we. Barabeshyaga, ntabwo imboro nini ziryana wana, ahubwo ziraryoha biterwa n'umuntu uyikoresha. Umuhungu yaragiye arandongora mani, biraryoha. Matera turayitosa, twakoze turi iminota 25, ariko mve ngo narangije vuba byatari. Mva nawe arishima, ariko nikubwira ngo byari biryoshye. Sinigeze mbabara, sinigeze numa, umva byari biryoshye. Rotipe yaragiye abanza ayishyiramo gahoro gahoro. Hashize akanya kiba gitangiye koroha, gitangira koroha. Noneho narambwiye tumva kirongore, umva natangiye no kumwita sheri.
byarabinkoreye numva ndamukunze ndavuga se nari mu 7,000 ubu ndamuhangaye kuko uyu munsi mani numve ngo naramuremera mukubise inoti 30,000 ndamubwira utumva kandenzeho 50 se cyakawe se ntiyari yishimye nubwo nanjye nari nishimye namuhaye 30 ako 30 ntagirimo mu yari iyo irukwayo nyine nagafanta muhana bya bihumbi bye 7 yakoreye ariko yarishimye hanje arambwira ngo simabuja ngo ubwo yagumanye ngo wenda n'ejo kazagaruka ndavuga ati ahubwo ejo uzagaruke nayo yatware kwiki mani umuhungu yarati umve ngo twararongoranye ariko byumva iminota 25 cyangwa 30 ariko itura yari iryoshye umva byatari ubwo maze kurangiza njye nakwibuka ukuntu bino bintu biryoha numva nyine ngarura icyizere mu buzima ndongeye ndishimye umve ngo bukeye bwakeye agaruka kundongora baba we mbega umuhungu mani umubonye undi nkure niba ukwiye kumuvuza akajya bazibura ubuze umuntu ugutegura ukagenda ugatoha hahandi yagushyira mu rwa runtu rwe rungana umusozi mani ntubabare habe n'akantu na gato kutavuga uburyo ayishyiramo ntabwo ari gutya ngo uraza utushyiramo gutya bize ubikoze hari ukuntu umuntu ababara mani ayishyiramo mu maseri gahoro gahoro akamenya aho agira cyane akamenya nirurongozi kabisa nirurongozi ariko arabizi nyine byahatari arabizi mve ngo yaranshimishije ndavuga uti mana yanjye uriya muhungu ubu koko umva nyine namutereta tukibanira ariko sinkavuga umuyedera none umva biragoye baje kunkonsoma ninjye ugiye kumutonga kumva ni birebire ariko ni ukuri mana uriya muhungu ararenze pe ararenze